mu gihe cy'akababaro ke, mu gihe yarakeneye abantu bamuba hafi, yarakeneye abantu bamubwira ngo komera, courage, nous sommes avec toi, on t'accompagne. Alors il s'est pris, j'ai choisi 3 amis, baragenda, bageze muri Jardin des Oliviers bari bananiwe, bo rero icyakurikiyeho ni ugusinzira. Yezu ari muri turuma, ari mu bibazo bikomeye, abandi bonyine barasinziriye. Agarutse arababwira ati nicyo cyawe, abwira Petero, nkuko we nashobora kumbwira, ashobora kukubwira uno munsi ati ese nibyo byawe, nta nubwo ushobora kuba hamwe nanjye isaha imwe nibura ngo contemple ubwiza bwanjye cyangwa se umbe hafi, mu gihe hari abandi benshi wenda bari kure batagitekereza no kunsenga no kunyadura no kumba hafi, nawe umeze nk'abo ngabo. Nicyo rero l'adoration eucharistique, kuko sacré de l'adoration eucharistique niyo tugana muri iki kiganiro, ni ugufata isaha yo kuba hamwe na Yezu. Uriya murongo nabohereje, amagambo akurikira haravuga ngo umubiri ugira intege nke ariko roho igakomera. Ati nimusenge rero, priez pour ne pas entrer en tentation. L'adoration c'est une prière de contemplation avant tout, ni ukwitegereza ibyiza Kristo yadukoreye, tugafata umwanya wo kuba hamwe nawe. Kubyita isaha mu buryo bwo kuvuga, yabona ko adoration y'kenshi nimara isaha, n'abantu bakora adoration perpetuelle bagira isaha umuntu agenda agakora adoration abandi bakamusimbura, ariko navuga nti ni buryo bwo kuvuga adoration no gufata umwanya wo kwiyemeza kuba hamwe n'Imana. Hatamo kwiyemeza kuba hamwe n'Imana, bashobora gushengerera ubwiza bwayo. Turibuka Musa mu gitabo cy'Imuka Misiri, Exode 33 7 à 11. 33 7 à 11, Exode 33 7 à 11. Musa azamuka mu musozi akajya gufata umwanya wo gushengerera, wo kuba afite latente yo kuba hafi y'ihema ry'ibonaniro ryarimo y'amabuye abiri yari yanditseho amategeko 10 y'Imana. Musa agafata umwanya wo wacu tubyita no kwibeta, donc sortir ya foule pour aller adorer, kuko yumva ko ayo mabuye abiri agaragaza imbaraga no gushaka kw'Imana na la présence même de Dieu. Gufata umwanya wo kuba mu ihema ry'ibonaniro, donc tente de la rencontre, ko ari no occasion unique yo kwegera Imana, agashobora kumva n'ibiri mu mutima wayo, umuntu akaba ashobora kubona icyo yageza no ku bandi. Iyo dushengera rero sakramento y'Eucharistia, tugendera kuri conviction yuko Yezu Kristu ari muzima muri Eucharistia ntagatifu. Ça c'est le point de départ. Kuko murabizi ko l'adoration ça prolonge la messe. Ukuvuga ngo mu by'ukuri misa, burya adoration nkuru, adoration ikomeye kuruta izindi, c'est le sacrifice de la messe. Mu gitambo cya misa nibwo dushengerera by'ukuri, kuko Kristo mu gitambo cya misa ubwe aba ari umuhereza bitambo, akaba ari alitari y'igitambo, akaba n'igitambo gitangwa. Misa yose rero gutangira kugeza ku iherezo ni adoration, ni uburyo bwo kuvuga ngo ngiye kuba hamwe na Yezu muri uyu mwanya, ngiye kuba hamwe na Yezu muri iyi minota, ngiye kuba hamwe na Yezu muri iki gihe. Noneho l'adoration eucharistique en dehors de la messe, ce n'est que prolonger la messe. Ni ukuvuga ngo ukomeza noneho iki gitambo cya misa, ukiha iyo saha yawe kugihe ushatse, ukajya imbere y'isakramento utagiye kuvuga. Turabyumvise icyo Yezu atubwira, duhereye kuri iri somo maze kubageza na kumva nayo maze gusoma,
ni ukugira isaha yo kuba hamwe na Yezu. Kuba hamwe na Yezu. Je le contemple, il me contemple. Je le regarde, il me regarde. Donc, niba amasengesho y'ibisingizo, amasengesho yo gusaba, amasengesho yo guhimbaza, tuvuga amagambo menshi, gushengerera ni umwanya d'aller se reposer au cœur de Jésus. Comme l'apôtre Jean, wahoraga umutwe we ngo wegetse ku gituza cya Yezu, ku mutima wa Yezu. Adoration ni ugufata umwanya wo kujya à l'écart pour se reposer auprès de notre Seigneur. Alors, muri adoration icy'ingenzi ntabwo ari amagambo. Icy'ingenzi ni la présence. Je suis là. Je suis là pour toi, je suis là avec toi. C'est ça. C'est être là. C'est contempler. Ni ukwitegereza Yezu Kristo. Murabona mu gitabo cy'intangiriro, donc Genèse chapitre 3, 8 à 11. Genèse chapitre 3, 8 à 11. Nos premiers parents, Adam et Ève, bamaze gucumura, ils ont fui le regard de Dieu. Donc bavuye imbere y'Imana, barahunga rwose bajya kure y'Imana. Twebwe rero muri Kristo twemerewe kuza gutaramira Imana, twemerewe kuza kuba hamwe n'Imana. C'est très intéressant. Donc ngo tuyatirima mu Kinyarwanda ngo wanze yuko tuzagutinya niko kuza hafi yacu. Dans l'Ancien Testament harimo gutinya Imana kubera icyaha. Dans le Nouveau Testament Yezu yigize l'un de nous kugira ngo turusheho kumwegera no kumubonera umwanya kuko arashaka ko tumukontempla. Ntabwo yaje kugira ngo adutere ubwoba, ahubwo arifuza ko tumwitegereza. Alors, ikindi rero cyangwa cyane c'est être conscient ko Yezu ari muzima mu isakamento ry'Eucharistia, ko par conséquent quand je vais faire l'adoration, je suis devant sa divinité, je suis devant son humanité, je suis devant son âme divine, son âme humaine. Donc je suis devant Dieu en Jésus nk'uko yatwiyeretse. Uwo mwanya rero wo kwishyira imbere y'urwo rumuri nicyo urabona quand les apôtres les trois Pierre, Jacques et Jean Yezu abatwara ku musozi wa Tabor kujya yihindura ukundi muri Matthieu 17 à 9. Matthieu 17 à 9, wenda mukanya turaza dusoma amasomo muri ayo ngayo. Yezu azamuka ku musozi wa Tabor, ahageze ari kumwe n'abigishwa be uko ari batatu, batangazwa no kubona ubwiza bwe. C'est ça l'adoration. Donc on va prendre Matthieu 17 et à 9. Yezu rero nyine ubwo ngo hashize iminsi 6 amaze kubigisha, amaze kubasobanurira, noneho ajyana na Petero na Yakobo na Yohani umuvandimwe we ukwabo ku mpinga y'umusozi muremure. Nuko yihundura ukundi mu maso yabo, uruhanga rwe rubengerana nk'izuba, imyambaro ye yerana nk'urumuri. Ubwo Musa na Eliya babonekera baganira nawe. Petero niko guterura abwira Yezu ati, Nyagasani, kwibera hano ntako bisa. Niba ubishaka ngiye kuhaca ibiraro 3, kimwe cyawe, ikindi cya Musa n'ikindi cya Eliya. Donc mushaka gukomeza lecture. Igikomeye ni ukuvuga ngo kwibera hano hamwe nawe ntako bisa. Donc kuba hano ushobora gukontempla ubwiza bwawe, nkakubona ukuri Nyagasani, ntako bisa. Kuriya kuntu rero zihinduye ukundi, nacyo nyine mu by'ukuri buriya muri Eucharistia bisobanura. Byo turi igitambo cy'Eucharistia, ahangahe naho tugomba kuhumva, ntabwo tuba turi mu isangira gusa. Oya, ni igitambo nyine, ni Kristo wongera kwitanga
ku buryo budasesa amaraso nk'uko yabikoze ku wa gatanu mutagatifu ubwo nyine yapfira ku musaraba. Muri buri misa rero Kristo yongera kwitanga. Niyo mpamvu rero muri Eucharistia ntagatifu aba arimo rwose ari muzima, ariko atari nka mbere yo gupfa kwe, ahubwo ari Kristo wazutse. Uvuga ngo iyo tugiye guhazwa ntabwo turya akana Yezu nk'uko bamwe bajya babitekereza mu mateka ya Kiliziya, ahubwo duhabwa Kristo wazutse uko yicaye iburyo bw'Imana Data. C'est ça la communion au corps de Jésus, c'est le Christ ressuscité. Ntabwo ari Yezu ugipfa, ntabwo tuba tubaye les cannibales, ahubwo tuba duhindutse ba Kristo muri twebwe. Alors, iyo ugiye gukora adoration rero, ni ukuvuga ngo muri adoration umeze nka bariya bigishwa ziriya ntumwa uko ari eshatu imbere ya Yezu ku musozi wa Tabor. Yezu yigaragaje uko ari koko, yigaragaje uko ari koko mu ikuzo rye. Bose bakikubita hasi bagapfukama. Noneho bakabona ko amategeko Musa ni ikimenyetso cy'amategeko, bakabona ko ubuhanuzi bwose, ni ukuvuga Eliya uhagarariye abahanuzi bose, bataramiye urukundo rw'Imana, bataramiye Imana mu rukundo rwayo. Iyo dushengerera rero buriya turi hariya dushengerera, ijuru n'isi byose biba bihari. Hari texte yo mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ibyahishuwe umutwe wa 4 ni igitabo hari abantu benshi badakunda gusoma, kandi nyamara nicyo kitwereka la véritable contemplation, la véritable adoration, buryo ibyaremwe byose bisingiza Imana. Ibyahishuwe umutwe wa 4 n'uwa 5, iyo mitwe yombi ni imitwe ivuga mu by'ukuri l'adoration, uburyo ibyaremwe byose bigomba kwadora Imana. Ariko ndagira ngo tugume dutsindagira umutwe wa 4, niho twumva l'adoration ukuntu ari ni louange, ariko ni louange noneho y'ibyaremwe byose, quatre coins du monde. Ngiye gusoma rero Apocalypse chapitre 4, je vais commencer avec le verset 1er. Nyuma y'ibyo ndareba, abone Yohana ibintu bitubwira, mbona irembo rikinguye mu ijuru, maze ijwi rimeze nk'irya karumbeti nari numvise mbere, rirambwira riti, zamuka uze hano maze nkwereke ibigomba kuba nyuma y'ibi ngibi. Bijya gushengerera no kuzamuka no kuva mu bituboshye byose, none ukajya ahirengeye kugira ngo ushobore kwirebera ikuzo ry'Imana. Nambe ukuntu ari amagambo meza. Ako kanya ntwarwa na Roho w'Imana, maze mbona intebe y'ubwami y'Imana iteretse mu ijuru, kandi ikagira n'uyicayeho. Wari uyicayeho yabengeranaga nk'ibuye rya yasipi na satudone. Intebe y'ubwami izengurutswe n'umukororombya urabagirana nk'ibuye ry'agaciro gakomeye. Intebe 24 zazikikije intebe y'ubwami, zicayeho abakambwe 24, bambaye ibyererana kandi batamirije amakamba ya zahabu ku mutwe wabo. Muvuga ngo ahangaha ahageze ari imbere y'intebe y'ubwami, noneho hari 24 n'12, donc terana na 12. Umuryango wose wa Isirayeli, abana 12 ba Yakobo, n'intumwa 12, twiga abakristo bakomoka ku ntumwa 12 nyine, bose twambaye twaberewe tubengerana, turi imbere y'intebe y'ubwami n'uyicayeho, n'uwicaye kuri iyo ntebe y'ubwami. 24 ziraterekwa, mwana wambaye imyenda yerana. Ku ntebe y'ubwami hasohokaga imirabyo, amajwi n'inkuba. Amata 7 yacyanaga imbere y'intebe y'ubwami, arizo roho ndwi z'Imana. Imbere y'intebe y'ubwami hakaba inyanja isa n'ikirahuri kibonerana. Hagati y'intebe y'ubwami n'ibikikije hari ibinyabuzima 4.
byuzuyemo amaso imbere n'inyuma. Ibinyabuzima bine ni ukuvuga les quatre points cardinaux, le nord, le sud, l'est et l'ouest. Ni ukuvuga ngo iyo turi gukora adoration, isi yose burya ibipfukamye aho ngaho imbere y'isakaramento. Ibyaremwe byose biba biri gukora adoration imbere y'isakaramento. Ikinyabuzima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri kigasa n'ikimasa, icya gatatu kikagira uruhanga nk'urw'umuntu, naho icya kane kigasa n'akagoma iguruka. Buri kinyabuzima muri ibyo uko ari bine cyari gifite amababa 6 yuzuyemo amaso imbere n'inyuma. Ntibyahwemaga kuririmba amanywa n'ijoro bigira biti nyir'ubutagatifu, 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 ni Nyagasani Imana umushobora byose, wahozeho, uriho kandi ugiye kuza. Uko ibyo binyabuzima byahaga ikuzo n'icyubahiro kandi binashimira uwicaye ku ntebe y'ubwami uriho uko ibihe bizahora bisimburana iteka, abakambwe 24 bari bapfukamye imbere y'uwicaye ku ntebe y'ubwami basenga uriho uko ibihe bizahora bisimburana iteka, bakanaga amakamba yabo imbere y'intebe y'ubwami bavuga bati Nyagasani Imana yacu, ukwiriye guhabwa ikuzo n'icyubahiro n'ububasha kuko ari wowe waremye ibintu byose, washatse ko bibaho maze biraremwa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Iri somo n'umutwe wa 5 nuko udashobora kusobanura ngo dukomeze, donc Apocalypse 4:5 ni nk'isomo iyo ubwayo uri kurisoma mva ari kuzama iri kwije muri ni dimension spirituelle, nawe ubwaho utagishobora gukontorora. Iyo waryinjiyemo kumva amagambo arimo, marayika akubwira ati zamuka ngwino. Iyo ugiye gushengera burya ntago ari ubushake bwe, marayika niwe ukwiye ngo zamuka ngwino, noneho wirebera ibigiye gukurikira. Iyo umaze rero kuhagera ukishyiramo ko undi imbere ya Kristo mu ikuzo rye, mu bubasha bwe, undi hamwe n'abakurambere bose n'ibyaremwe byose, kuko iki gitambo cy'ukari cyari cyakorewe ibitambo byose bya kera. Ubu ngubu aha ngaha mfukamye imbere y'isakaramento na mama Mariya arahapfukamye n'abamarayika bose barahari, nibwo iri somo rikuzamura ukumva nyine ko iyo adoration urimo ntabwo ushobora kuba wenyine muri adoration. Nawe ndukora wenyine uvuga uti ngiye muri chapelle mfite isaha yanjye wenda yanditse, cyangwa niyemeje kujya mu kiliziya irimo isakaramento kugira ngo nkore adoration, niba uhageze uhita wumva ko utari wenyine, ntabwo bishoboka. Uretse na marayika murinzi wawe, ariko iyo kiliziya urimo yasengeye nk'abantu habaye batagatifu. Iyo kiliziya urimo harimo abamarayika barinzi. Iyo kiliziya urimo bibukamo Bikira Mariya bashimiramo Imana ibikorwa byose byakorewemo. Ngo igihe cyose ugiye gushengerera nta na rimwe uri wenyine, ahubwo noneho ibyaremwe byose birimo biravuga ati nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Ariya ni amagambo meza cyane, agios, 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 biyavuga mu kigereki, bavuga nyine ko ubutagatifu bw'Imana ntabwo ari ukubera ko itagira icyaha, ni kamere yayo, nature y'Imana ni ntagatifu, ntabwo ishobora kuyihindura. Rero tugiye gushengera nyine kimwe n'abari abigishwa bazamutse ku musozi wa Tabora, natwe tuba tugeze imbere y'ubutagatifu, nk'uko Paul Mutagatifu abitubwira muri Philippiens 2:11, amavi yose, donc Philippiens 2:11, amavi yose agomba gupfukama devant la puissance et la majesté de Dieu. Ni ikintu niyo mpamvu mu gushengerera amagambo yose adisparesa. Urabona Petero nyine ageze ku musozi wa Tabora na bari abagenzi be babiri, tangira kuvuga ati Imana uwakubaka 3 tentes yawe, iya Musa n'iya Eliya, ubundi tukigumira, c'est bon. Donc gushengera no kuryoherwa no kubana n'Imana, kuryoherwa kubana n'Imana mu rukundo. Iyo abantu bakundana by'ukuri, gifite agaciro ntabwo ari amagambo menshi bavuga, ahubwo amagambo ni ikimenyetso ahari cyo kuruha. Iyo abantu bakundana bavuga amagambo make, batangira gutandukana, bagatangira kugira ibibazo, batangira bagashwana hagati yabo, amagambo akiyongera, noneho ntanagarukire hagati yabo gusa,
akarenga n'uruzitiro akaba yagera no ku bandi bantu bari hanze y'aho ngaho, ujya kubona ibyo urugo byageze hanze byakwiriye ku musozi, kubera ko urukundo ruba rwamaze kubura. Ariko abantu bakundana, ubu ni nacyo nyine adoration mu by'ukuri bivuga, ni ukuvuga ngo tugiye kwinjira mu rukundo rw'Imana ku buryo tugiye gutega amatwi. Nta nubwo nkeneye kugira ikintu nsaba, ntabwo nkeneye kugira icyo mvuga, nkeneye gusa ku être là, une présence de contemplation, ku buryo numva ko Imana nyine ubwayo ifite ukuntu iri kunzamura, inyinjiza nyine muri uwo mutima w'Imana. Ni nka Maria Madalena. Uyu munsi twahimbazaga Maria Madalena, ni na byiza cyane kubizirikana kuri uno munsi. Ni nka Maria Madalena ku munsi w'izuka rya Nyagasani amwiyereka, amaze kumuhamagara mu izina, akumva ashaka kumufata kugira ngo amugumane ntiyongere kumucika. Isomo rya mbere ryasomwe uno munsi ku bagiye mu misa cyangwa se abarisomye mwaryumvise muri Cantique des Cantiques chapitre 3 et à 4. Nayo iriya nayo ni adoration, umutima ushakisha Imana, aho ngo umukunzi avuga ati ijoro ryose nashakashatse umukunzi wanjye ku buriri bwanjye ndamubura, ngiye kwiruka umujyi wose mushakishe mpaka mubonye, nimara kumubona ntabwo nzongera kumurekura. Sesa kugerageza kwinjira muri iryo kuzo ry'Imana ku buryo wumva Imana idashobora kongera kuyirekura ukundi, ukaba mugomba kubana nayo. Ariko rero adoration ce n'est pas une prière égoïste. Deja tumaze kubona dimension ya adoration, nuko imbere y'isakramento tu es uni au monde entier, ntabwo uri wenyine. Icyo ni icyambere. Noneho titoro trouve toi-même, iyo twagiye gukora adoration ni nabwo dushobora no kwibona tukamenya abo turi bo koko. Uburyo wimenya rero ni rwa rumuri rwo ku musozi wa Tabor. Uriya les orthodoxes ils tiennent beaucoup kuri iyo lumière de Tabor, uriya rumuri intumwa zabonye, none zigashobora kubona Yezu mu ikuzo rye, ariko nazo zigashobora kwibona ko ari des créatures, donc ko niba ikuzo ry'Imana ritari kumwe nabo ntacyo bashobora kwigezaho. Noneho mu kwibona wowe ubwawe muri adoration nibwo ushobora kubona n'abandi bose. Ntibibatangaze kubona akenshi les contemplatives nk'ababikira bari aberaho gushengerera, les contemplatives muri za Carmel, mu Clarisse, muri za monasteri donc contemplative, ntibizabatangaze kubona ari bo babyara za vocation nyinshi, kuko mu buzima bwabo burya ahantu bashengerera ibintu bihavuka bikomeye cyane ni vocation. Vocation mariage, kugira ngo havuke imiryango myiza y'abantu baba bashengerera Imana. Vocation sacerdoce à la vie consacrée, kubera ko plus ushengerera plus wumva nawe ushaka kwibanira n'Imana muri icyo cyubahiro cyayo. Nubwo usanga kenshi ayo mavokasiyo avuka abantu bashengerera, kubera ko Imana nta kundi itasubiza ibyifuzo by'abantu bashengerera, cyane cyane itanga abasaserdoti muri kiliziya, kuko izi neza ko niba abasaserdoti batari muri kiliziya n'iryo sakramento ntabwo ryabaho. Kandi dushaka nyine gukora kiliziya nyine itari muri sakramento ritagatifu, no kuba nk'amakiliziya ya la Reforme y'abaprotestanti n'abandi, kubera ko la Reforme yakwiyeho ikintu cya mbere gikomeye cy'ubusaserdoti, le sacerdoce comme ministère spirituel yo guhamagara Kristo mu muryango akaza. Noneho ubusaserdoti iyo buvuyeho, la sacerdoce ivuyeho, l'Eucharistie aussi ivaho. Niyo mpamvu hasigara ugusangira bisanzwe, donc babwita faire mémoire, bijya gukora urwibutso. Rero twebwe kuri nk'abakristo bafite abasaserdoti gukora urwibutso, turabizi ko Imana itagira le passé et l'avenir. Imana iba Dieu vit au présent, nicyo bita l'éternité. L'éternité ni ukubaho au présent. Le faire mémoire pour Dieu, ça signifie le rendre présent, donc kumuzana mu buzima bwacu. Oya ni Philippiens 2 plutôt, Philippiens 2 et à 11, ntabwo ari 1 2 à 11, Philippiens 2
1-11 ni hahandi batubwira ko amavi yose apfukama agashengera Imana. Ndabwira wari wanditse ko yari yibeshye mu kwandika iryo jambo ry'Imana. Navuze rero ko dushengerera ari Kristo wazutse. C'est ça. Niyo mpamvu gushengera ari ukwinjira muri dimension spirituelle. Dimension spirituelle imbere y'isakaramento tuba tureba mu gisa n'umugati no mu gisa na divayi hari Kristo muzima, kuko izo substance zamaze guhinduka akaba yabaye present muri ubwo buzima bwacu nyine bwa buri munsi. L'adoration rero maze kutwegera kwitwuvura kuri izo trois dimensions, hari la dimension de relation avec Dieu, la dimension de me retrouver moi-même, et puis la dimension de l'universalité. Umuntu ushengerera nta kuntu adashobora kwinjira dans la charité, ntabwo ko Yesu aragutuma. Abona abigishwa bari ku musozi wa Tabora muri asomo twabonye muri Matthieu 17, bavuze ngo wakwigumira, noneho Yesu arababwira ati mumanuke dusubire muri Galileya. Donc il faut descendre. Noneho ko wamaze kubona ikuzo ry'Imana, ubutumwa ugiye kujyamo ushobora guhuramo n'ibibazo, ubuzima ugiye kujyamo ushobora guhuramo n'ibibazo, ariko ufite imbaraga zituma ushobora kubisirimonta byose, kubera ko wamaze kubona rwa rumuri rwa Kristo, rwa bubasha bwa Kristo wamaze kumanukiramo, kubera ko wamaze guhinduka nyine undi muntu, ntabwo ukiri wa wundi wa mbere. Gushengeraho ni ukuronka imbaraga kugira ngo dushobore kurangiza ubutumwa bwacu muri iyi si tutagendeshejwe n'imbaraga zacu gusa, ntabwo tugendeshejwe n'imbaraga z'Imana ziri muri twebwe. Icyo ni cy'abatagatifu bagiye babona kenshi na cyahari baturusha, nuko imbaraga zabo bazikuraga muri Eucharistie, n'ubuzima bwabo bugahinduka kuko batwaye Kristo mu buzima bwabo kandi bafite n'umwanya wo kujya kumushengerera. Gushengerera mu ntangiriro navuze ko ari ukuruhutsa umutima, ariko ngiye mbifitemo experience isekeje, kuko iyo numva umutima wanjye uremereye ku buryo burenze, nkagira ngo ntingengeye kaka byose ngiye gushengera imbere y'isakaramento, sinzi ukuntu bigenda ukumva ibyishimo bikujemo, kandi nibyo nuvuga ngo gushengera mfete ntabwo ushobora kuba uri kumwe n'umwami ngo ugire umutima uremereye, cyane cyane umwami udukunda atari umwami udukandamiza, ahubwo ugira umutima wishimiye, kuko ujya kubona ukabona utubazo twawe ari ubusa imbere y'ubuhangange n'ikuzo n'imbaraga z'Imana, noneho ukumva ko ibyo watekereza ko bikomeye Imana ishobora yo kubyoroshya. Hari rero inzitizi zo gushengerera neza, iya mbere c'est notre mémoire. Kuvuga ngo memoire yacu hari ukuntu ibirangaye kubera ibitekerezo binyuranye birimo, kubera ibibazo birimo, kubera notre passé, notre histoire, kubera les ambitions, kubera les désirs, kubera les soucis, byose biba biri dans notre mémoire. Iyo utangiye gushengerera ufite iyo memoire itari purifiye, igikurikiraho nyine nicyo twita uburangare. Umuntu aratangira akarangara, yani grande distraction. Ukarangara kubera ko ugize umwanya wo kwitekerezaho, birasekeje. Iyo uri dans l'activisme, byo muzajya mubona, par exemple les jeunes d'aujourd'hui, niba ashyize nk'umuziki arashyiraho umuziki wa maximum, bimusakurize cyane, noneho yumve ko nyine muri activité arimo ntiyitekerezaho, wagiye kuririmba ibyo bari kuririmba cyangwa kumva ibyo bari kuvuga, noneho ntiyitekerezeho. Cyangwa ukajya muri activisme ukabona nk'umuntu nta mwanya wo kuruhuka agira, ahora muri activité, nta mwanya wo kuruhuka agira. Yaba yicaye gato agiye gutangira kwinjira muri la profondeur de la prière, agatangira akarangara, uko nyine agwa muri activisme ye. Niyo mpamvu no kujya mu misa ukahagera wakerewe, cyangwa se ukahagera à la minute même, nacyo ni ikindi kibazo. Wanyweke mu nzira wawe waje medita ku buryo uhagera wumva ko umutima wawe uteguye, ariko wagombye kugera imbere y'Imana uvuga uti umutima wanjye urateguye, ku buryo ibintu byose usa nk'uwabivuyemo. Rero muti twese turarangara, nibyo. Umugabo w'umufilozofe w'umufaransa yaranditse aravuga ati ntabwo umuntu iyo umuntu asenga, Emmanuel Munier ni niyo zina rye,
ati iyo umuntu asenga ntabwo ashobora gusenga comme un ange dufite umubiri akavuga ati même Jean de la Croix dans ses extases il vomissait. Jean de la Croix iyo yajyaga muri za extases ze iyo yasohokagamo hari nubwo yashoboraga rwose kuruka kubera ko yabagarutse yine mu buzima bw'umuntu usanzwe. Nicyo ngicyo rero nuvuga ngo ntabwo ushobora gusenga nk'umumarayika, ntabwo ushobora gusenga nka Bikira Mariya utasama mu cyaha, ntabwo mandi kuvuga umutima we buriya wari umeze ute cyangwa umutima we umeze ute, wowe usenga nk'umuntu. Kandi nk'uko Pascal Blaise yabivuze l'homme ni ange ni bête. Ikibazo cyacu c'est Pascal Blaise qui continue, c'est que nous voulons faire l'ange et qui fait l'ange fait la bête. Donc nous sommes des humains, nous sommes ni ange ni bête. Niba twileze imero dusenga nk'abantu uko kurangara kugira gute na gute byinjira muri zo natire zacu, ntabwo ushobora kurwana nabyo. Adoration sikarangiye udakoze adoration kubera ko arwanaga no kurangara. Ubundi mu buryo bwiza wo kubikora nuko ibyo bintu kenshi ubwa mu kurangara ugitangira gukora adoration. Icyo usabwa rero ni ukubizana byose ukabiha Yezu. Sesa byose izo sosios ukaziha Yezu. Utangiye gutekereza abana bawe Nyagasani bakire, utangiye gutekereza ibindi bikwabaje Nyagasani byakire, ariko byose ukabyoriyanta ku isakramento, ku buryo byose ubyerekeza mu isakramento. Ibyo oriyanse mu isakramento bikagana mu isakramento. Mu minota yindi ikurikiraho ushengerera neza kubera ko nta kiba kikikurangaje hanfe tubamaze byose kubitanga. Donc la meilleure façon de combattre les distractions, ce n'est pas de les fuir kuko nta naho uzazihungira, mais c'est de les orienter vers Jésus, ku buryo Yezu ubwo ari we ushobora kuyobora noneho akagenda. Hari n'ubwo abikwereka kugira ngo kwereke ibyo ugomba gupurifiyamo wowe ubwawe. Donc akabikora kugira ngo ibyo ugomba gupurifiyamo, ibyo ugomba kubabarira, ibyo ugomba gusanga imbabazi, none byose wamara kubimugeza imbere, alors tu commences à contempler. Ibi twumvise muri aya masomo nyine, haba muri Apocalypse, haba no hariya ku musozi wa Tabora, winjira muri contemplation kubera kweza kwereka ikuzo rye. Noneho twatubazo twawe twose ukanatwibagirwa. Nzareba abigishwa Yezu amaze kuzuka, ntabwo bigeze bamubaza niba ukuntu yapfuye, ukuntu yababaye, ukuntu no ngo baramubonaga bagatangara kandi bafite ibyishimo byinshi. Ngira ngo nitugera n'imbere y'Imana ntabwo tuzigera tuyibaza ngo Mana kuki nawe mu buzima bwanjye muri isi gutya na gutya. No, nitugera imbere y'Imana tuzagwa mu rukundo ubundi dusingize nta kindi. Adoration ni anticipation y'iyi ruwanje twumvishe ibiremwa byose bisingiza Imana, bifite amakanzu meza, bifite n'ibyotezo. Ibyotezo busabe que ça symbolise la prière de tous les saints, n'ibyotezo noneho basingiza Imana rwose mu ikuzo ryayo. Ikindi gishuko cya adoration no gushaka gukoresha andi masengesho. Akenshi kubera ko le silence gêne beaucoup. Abantu benshi iyo bagize ngo no gutuza, harutangira gutuza agahita asinzira. Noneho hakavuga tuba ari ukwemeze reka mfatisha pure wenda iramfasha gushengerera. Ntabwo mvuze ko ari bibi, ariko byaba byiza wiyibukije ko Bikira Mariya nawe muri ako kanya ko gushengera nawe ari aho ngaho ari gukubwira ati itegereza umwana wanjye kandi icyo agusaba gukora aba ari cyo ukora. Ni ugufata umwanya rero wo kwinjira muri iyo sinzi muri iryo tuze, muri icyo kinyenga cy'Imana. Noneho aho gukoresha andi masengesho menshi ukavuga uti ngiye kubyitoza. Ushobora kumara wenda isaha yose wenda ugashengera by'ukuri iminota 5 cyangwa 10, ariko biraruta aho kuba wongeye gufata isaha mvuga amasengesho yandi, indirimbo izindi ndirimbo, nsoma udutabo, hari ibintu bijya kuba nka distraction, none ugataha nta n'icyo utahanye kubera ko amfite nta n'icyo wanabonye. Tinapa le temps de contempler no gusingiza Imana ukiri mu ikuzo ryayo. Cyanyuma nsozereza aho rero nuko gushengerera navuze ko ari guprolonja l'Eucharistie, ariko gushengera ça prépare aussi l'Eucharistie. Bango n'umutima wawe wamaze guhura na Kristo mwishengerera,
bigiye kurushaho kuba bwiza kuko igihe uri bumuhererwe mu guhazwa, umutima uzaba wamaze deja gutegura iyo rencontre avec Jésus. Noneho rero uwamaze gushengera nyine aramara akajya mu bantu, noneho ikindi washengeye neza akuramo nuko bidufasha kwera imbuto nziza. Iyo wahuye na Kristo urumuri rudashira, rukundo ruzima, ugahora na Kristo ubwiza bw'Imana, ntabwo ushobora gutaha ngo ugende usa nabi. Ibyo navuze mu ntangiriro, niba wagiye guhura n'umwami ntabwo ushobora gutaha nta kintu na kimwe utahanye. Ngo hari umutwa wagiye mu rugamba, noneho Imana ngo nako umwami yari yababwiye ati mwese abajya mu rugamba mukarwana mugatsinda mukagaruka mwatsinze, buri wese ndamuha inka rwose kubera ubwo butwari muzaba mwagize. Baragenda bararwana, benshi baba kuri urwo rugamba, noneho baragaruka bose. Bahageze abagaruka nyine abarokotse urwo rugamba ariko bagaruka batsinze. Noneho ngo bahageze umwami nyine afata buri wese abaha inka bashimira ibyo bakoze. Ageze ku mutwa we ngo amuha intama. Umutwa aravuga ati ndagira ngo nyiri icyo nkubwira mwami, rwose ndagushimira ko umpaye intama, ngiye gusaba ikintu kimwe, ndagira ngo wasame ndebe mu kanwa kawe. Umwami ati ngo ngire nti wasame ndebe mu kanwa kawe menye niba ufite indimi ebyiri, niba ufite ururimi rutanga inka ukajyana n'urutanga intama. None umwami abyumvise yumva ko wa mutwa yamurushije ubwenge, nawe amuha inka ye yamugeneye. Imana yacu rero ntabwo ifite indimi ebyiri, ntabwo ari nk'uwo mwami. Imana yacu iyo twagiye tuyigana tugomba gutaha twese tutahanye ibyiza Imana iha abantu bagiye kuyishengerera, abantu bagiye bayigana. Kandi ibyo turabizi, imbuto zo gushengerera muka yamaze kuvuga ko ari za vocation. Imbuto zo gushengerera ni amahoro mu miryango yacu, imbuto zo gushengerera ni ugukura mu rukundo rw'Imana n'urukundo rw'abavandimwe. Imbuto zo gushengerera ni uko n'ibibazo duhura nabyo bigira indi sura, kuko twumva ko tutari twenyine, tukumva ko Imana turi kumwe. Ndumva rero nagarukira aho ngaho, nirinze kwinjira muri l'aspect historique y'ishengerera. Nahisemo ko twavuga gusa ishengera tugendeye ku ijambo ry'Imana. Noneho mbahe akanya wenda waba afite ikibazo akibaze, bibaye nabyo kandi wenda bidahari nabyo byaba byiza ahubwo nyine tukinjira muri iryo shengera wa mugani. Kugeza ubwo mu misengere yacu tugomba kugera ahantu dutwarwa n'urukundo rw'Imana, ukumva ko urukundo rw'Imana rwagutwaye, ukumva ko rwakuzamuye ukeza muri dimension yo hejuru, ku buryo nusubira hasi uba umeze nka Musa. Musa igihe amuruka ku musozi mutagatifu afite inkuru yabaga avuye kubonana n'Imana mu musozi wa Sinayi, ngo yazaga uruhanga rwe rubengerana ku buryo bamubona bavuga bati yahuye n'Imana. Nawe ugomba kwibaza, ese harya iyo nagiye gusenga naba mu misa gushengera, iyo ntashye hari abambwira ko uruhanga rwanjye rubengerana, uvuga ngo hari ukubona akabona ko ufite ibyishimo byo kuba wahuye n'Imana, ku buryo utashye wumva habaye undi muntu utakiri wa wundi wa mbere. Ntabwo bigomba kutuganisha. Uyemeze gushengerera naho bigomba kumuganisha kugeza ubwo yumva ko uruhanga rwe rurimo rubengerana. Uretse gusoma misa kuri Zoom, noneho umuntu anyandikira message wa hano muri paruwasi arambwira ati biratangaje, ati wari uri gusoma misa, ati nkabona umusaraba ugaragara rwose mu ruhanga rwawe. Ndavuga nti ntushimira Imana kubera ko yakweretse ko mu gitambo cya misa nyine ari Kristo muzima urimo, noneho akaba ashatse wenda kwigaragariza biciye kuri uwo musaraba nawe ugaragara mu ruhanga rwanjye. Kugera ubwo niba ushengerera uhinduka ugasa n'ushengerera. Yandi mbo bajya barimba mu Gifaransa ngo akira umubiri wa Kristo uhinduke icyo uhabwa ari we mubiri wa Kristo. Reka ronsoreza aho maze mbasubize ijambo. Murakoze. Tugire Kristo Padiri. Yego tumuhorane.
hariyo ikintu mwari muhereje ko muvuga ngo ntimwagombye kugenda muri historique y'ugushengerera, ariko nayifuje gatoya peut-être utujambo dukeya twoduha umuco kurusha, kuko muri kiliziya yacu turakunda kuronka ibintu tugenderako hama ntitubone naho tubibariza. Iyo rero twagize amahirwe tukironkera umupadiri ashobora kubidusigurira, numva vyompimbara kurusha, vyazananye he, vyavuye kuki, kugira Eklezia Katolika ifate uwo mugirwa wo gushengerera. Murakoze. Murakoze. Reka duhere mu ntangiriro za Kiliziya. Mu ntangiriro za Kiliziya buriya no mu gihe cy'intumwa, abavandimwe bahuraga ku wa mbere w'isabato, no twita ku cyumweru nyine, bakabikora kugeza igihe babirukaniye mu nsengero zabo. Noneho bamaze kwirukana mu nsengero nibwo batangiye kujya bahimbaza umunsi w'izuka rya Nyagasani nyine ari wo w'icyumweru. Noneho bagahuzwa na za ngingo nye dusanga muri Actes des Apôtres chapitre 2 41-47 je pense, c'est ça, 2-47, gusangira ijambo ry'Imana, inyigisho, gusangira umubiri wa Nyagasani no gusangira ubuvandimwe. Noneho barangiza guhazwa, abari bari muri iryo koraniro ryo ku cyumweru, bakaziga mu mubiri wa Kristo bagomba gushyira abantu b'abarwayi n'abantu batashoboye kuza mu ikoraniro wenda kubera impamvu zinyuranye. Hakaboneka n'abagomba gutwara umubiri wa Kristo, noneho bahita bagenaho umubiri wa Kristo uza igihe cyose waba uri, haba mu ikoraniro ryabo aho basengera. Mu kigo mu ntangiriro za Kiliziya akenshi basengeraga muri za tombe, mu marimbi, kuko niho babaga badatotezwa. Ariko hakaba hari abaherezabitambo bashobora kubika uwo mubiri wa Nyagasani mu ngo zabo, niba yatwita nyine, urabona bavuga les épiscopos, donc abo twita abasenyeri kino gihe les évêques, hakaba les presbytres, les anciens, hakaba na les diacres. Abo ngabo bashoboraga nibo bagemuriraga nyine umubiri wa Kristo abandi hirya no hino. Noneho byabaye igihe kirekire. Mu kinyejana cya 6-7 nibwo hatangiye kuvuka abantu bashidikanya kuri la présence réelle de Jésus dans l'Eucharistie. Ibintu byagiye biza nyuma. Mu kinyejana kigani cya 10, kinyejana cya 10, noneho bisa nk'abonekamo n'abami babyivangamo, basa nk'abumvisha ko Kristo n'est pas présent dans l'Eucharistie. Alors tuziho twese ko mu gihe cya ba Saint François nibwo hatangiye des mouvements eucharistiques. Le mouvement eucharistique, niba mwibuka uwitwa Saint Thomas d'Aquin. Saint Thomas d'Aquin utugeze muri 13e siècle, niwe le pape w'icyo gihe yavuze ati dukoreho tugiye gukora concours, c'est ça, niyo jambo exact, concours z'indirimbo z'Eucharistie. Donc mu bamwane, mu bapadiri, mu barayiki baraho bose b'icyo gihe akoresha concours ku ndirimbo z'Eucharistie, le pape. Amaze kuzikoresha rero niho ziriya ndirimbo za Saint Thomas d'Aquin tujya turirimba, za Laudation, za Tantum Ergo, za Panis Angelicus, ziriya ndirimbo turirimba n'uyu munsi, Laudation cyangwa nitwunamira Sacramento. Izo ndirimbo za Saint Thomas d'Aquin muri 13e siècle zose bazihimbye kugira ngo ibe une evangelisation yo kwerekana ko Kristo ari muzima mu isakamento ry'Eucharistie. Ni nabwo havutse l'adoration nyakuri muri za elevation, donc kuri akuntu bashyira isakamento hejuru abantu bagashengerera kugira ngo bamenye ati attention, ntabwo ari ibiryo bisanzwe, nta nubwo ari umugati usanzwe, ahubwo ni Kristo muzima. Ariko ngo contre abo ngabo babaga bari barwanya iyo présence réelle yo muri Eucharistie. Biza rero kugira intera ikomeye Apparero Moniane, ubwo Yezu Kristo yerekaga Saint Julienne mu Bubiligi, ariko ni igihe kimwe. Noneho yerekana umutima we, avuga ati uyu ni wa mutima wakunze abantu cyane, ariko bakawitura kutawushimira. Noneho rero ahitamo uwo mutagatifukazi niwe Yezu yabwiye. Rero ukuntu bitangaje nyine, yaruye Aristide Moniale, Yezu aramubwira ati nkeneye ko hajyaho umunsi wanjye
witwa la fête Dieu, umunsi wo gutanga isakamento ry'Eucharistie. Ariko ubwo nyine amadorasiyo birumvikana uko nayo yagumye yarasanzwe abaho muri za monasteri n'ahandi bagiye umwanya wo gushengerera, ariko byagiye kuba public muri 13e siècle, ubwo nyine hajyagaho la fête Dieu uriya munsi twitwa umunsi mukuru w'isakaramentu. Noneho turabizi twese ukuntu byabaye byiza munsi hose guhera icyo gihe, hamwe na hamwe nk'ino basa nk'abagenda babihagaritse ariko bari kubigarura surtout dans la partie anglophone yo muri Canada. Noneho ubwo icyo gihe muri izo contemplation, muri izo adoration no muri izo procession eucharistique hakaba nk'ibitangaza byinshi cyane, no bigumya kwerekana nyine ko Kristo ari muzima muri Eucharistie ntagatifu. Guhera uwo munsi rero, ubwo guhera mu by'ukuri publiquement guhera muri 13e siècle niho umuntu yavuga ko ariho gushengerera byahawe intera ikomeye mu makiriziya yose, mu makuva yose. Noneho hakaba na za misa, abafite imyaka iruta iyanjye barabyibuka ikintu bitaga la benediction, babango yagiye mu misa ngo yumva na benediction, ngo ni ko babivuga kuko igihe habaga misa, nyuma ya misa akaba n'isaha ya adoration. Iyo umuntu ari i Roma tous les samedis soir et le dimanche soir haba isaha ya benediction le soir, donc kugira uwo mwanya wo kumva ko Kristo ari uhawe intera muri kiliziya ye kandi ko nta gishobora kumusimbura. Rero byagiye bikura, ndavuga nti wenda kubera ko Roho Mutagatifu ari uyobora kiliziya, niyo wagiye ugaragaza ibyo byose muri kiliziya ye. Ni na byiza cyane kumva ko ntabwo l'inspiration yarangiranye na Bibiliya gusa, ahubwo le Saint-Esprit agumya kuyobora kiliziya, bakagenda byutsamwo ubundi buzima bushya muri kiliziya. Uko nayababwiye mu ntangiriro, ce qui motive l'adoration de l'Eucharistie nuko twemera ko Kristo ari muzima muri hostia ntagatifu. Andi madini menshi y'amakristo murabizi ko atabyemera gutyo, ubwo ni nayo mpamvu batanakora na adoration kuko nta nabino mu l'Eucharistie. Donc là où il y a l'Eucharistie, c'est là où il y a le sacerdoce. Nibwo tubona les églises orthodoxes et les églises catholiques aribo bakuriye ikintu cyakwa nka adoration na contemplation, kuko yemera ko le sacerdoce Kristo ari présent muri kiliziya ye. Ndumva muri make ubona nuko nakubwira. Ikindi ukareba ubuzima bw'abatagatifu bose, nta mutagatifu n'umwe wabayeho utagize umwanya wo gukora adoration kugira ngo Kristo agumye kwishushanya muri we no guhindura ubuzima bwe. Murakoze. Padiri, mwakoze rwose, inyigisho yanyu ni nziza cyane, ariko hari akabazo mfite. Tujya tuvuga, hari no tukabiririmba no mu ndirimbo ngo Yezu Kristo ngo ni umusaserdoti ngo ku buryo bwa Melkisedeki. Hari ikintu wabitubwiraho? Uko Melkisedeki ubisomye muri Bibiliya ni ukuri ntabwo nsobanukirwa, wumva utazi, wumva ntabyumva neza. Okay. Melkisedeki mu gitabo cy'intangiriro niho bamutubwira. Aburahamu yaravuye ku rugamba, noneho avuye ku rugamba ataha yatsinze, yamaze gutsinda abamaleki. Amaze kubatsinda ari mu nzira ataha, ahura n'umuherezabitambo witwa Melkisedeki nyine. Noneho ngo atura igitambo cyo gushimira Imana, ashimira nyine ko Imana nyine yahaye ubwo bubasha mbese wo gutsinda Aburahamu, gutsinda mbega abo nakwita ko ari abanzi be. Alors muri iyo hangaho rero baravuga ko Melkisedeki uwo nguwo ntabwo yari afite ise, ntabwo yari afite nyina, ntabwo yari afite inkomoko nk'ibyo ngibyo. Naho ngaho rero bihera, n'uwo muherezabitambo udafite, navuga nti udafite aho amushakira, udafite inkomoko. Yezu rero yaje ari nka Melkisedeki nyine. Yezu yaje ni umuherezabitambo udidiye très haut, ni nako bakoresha iyo jambo bakoresha, umuherezabitambo w'Imana isumba byose. Alors afite rero ubusaserdoti éternel kuko bukomotse nyine ku Mana isumba byose. Iyo turimba arongora umusaseridoti mu gihe cya Melkisedeki, ngo uri umusaserdoti
in eternum, donc ku buryo buhoraho. Mbese ufite ubusaserdoti nk'ubwa Kristo, wa wundi nawe Kristo udafite inkomoko mu bantu, ariko waje muri twe akaduha ubwo busaserdoti bwe, noneho bugakomeza muri kiliziya. Ni biva kuri iyo image de l'Ancien Testament yo mu gitabo cya Genèse chapitre ntibuka neza. Naho ushobora no kubisanga muri l'Épître aux Hébreux, naho bavuga Melkisedeke w'Imusirayeli rya kera utari ufite inkomoko, nyamara akaba ari utura igitambo agiturira Aburahamu kikemerwa. Urumva ni interprétation d'une prophétie. Uwo Melkisedeke cyo muri l'Ancien Testament ahushanya Kristo, ubusaserdoti duhabwa bugashushanya n'ubwa Kristo yadusigiye. Ndumva ari uko nabivuga mu magambo make. Murakoze cyane. Murakoze Pati. Nanjye mfite akabazo. Aha ngaha intebe y'ubwami y'Imana, nsomye iri yerekwa ryahishuriwe Yohani, ndakomeza nkabona yuko iyi ntebe y'Imana nyine ari nko mu ijuru yabonye. Yego. Ariko ikibazo kinini nkigira kuri ibi binyabuzima. Ibinyabuzima bine, ngo cya mbere cyasaga n'intare. Intare zagera mu ijuru bigenze biti. Cya kabiri kigasa n'ikimasa. Cya gatatu kikagira uruhanga nk'urw'umuntu. Naho icya kane kigasa n'akagoma iguruka. Ubu ibyo bintu, ibyo binyabuzima uko biri bine babivuga, mbona nta place byaba bifite hafi y'Imana. Birayifite rero Tessa, we ni ikiri kumvikana le sens ya ibinyabuzima bine. Muri interprétation bivuga les quatre points cardinaux. Oui. Donc le nord, le sud, l'est et l'ouest. Nuvuga ngo ibinyabuzima bine rero mu by'ukuri bishanya ibyaremwe byose muri dimension izo arizo zose ko bisingiza Imana, kandi nibyo Yesu nawe yaratwibwiriye ati naho mutasingiza Imana, Aburahamu n'amabuye mubona yasingiza Imana. Noneho urabona rero sesa nirangaje navuga nti code, ariko ngiye gusobanura muri aya magambo yoroshye. Le livre de l'Apocalypse, bano tuzagiye cyo kubiganiraho, ni igitabo gishingiye ku mibare, kigashingira no ku mabara no ku bikoko, donc les signes, les symboles. Ku mibare rero iyo bavuze rimwe babivuga nyine Dieu, donc rimwe ni Imana. Trois nabyo ni Imana, donc dans sa trinité. Muri Apocalypse bavuze trois, le chiffre 3 bagombye guhita bumva Imana. Iyo bavuze 4 bavuga tout le créé, donc ibyaremwe byose. Burandaga kwari amashusho y'ino maze kuvuga n'ukuntu yumvikana muri kiliziya. Alors ubwo tuvuye kuri 4 tugeze kuri 7. Ndabwiye impamvu nsimbutse 6. 7 c'est la plénitude, ce qui est saint, ce qui est sacré, donc icyuzuye kwa kikidacagase. Alors 7-1 ariyo 6, c'est l'imperfection. Malheureusement, c'est le chiffre de l'homme, c'est le chiffre de la personne. Kuko umuntu n'est imparfait nyine par nature, parce qu'il est une créature. Alors, il y a 3 fois 6, c'est l'imperfection, c'est l'opposé de 3. C'est 6 à l'opposé. 3, c'est Dieu, à son opposé. Donc, si c'est l'imperfection, ça signifie l'imperfection au maximum. Il y a alors le diable en personne. Ça, c'est le 666. Donc, c'est le diable. C'est 3 fois la négation de Dieu. Donc, si Dieu est 3, 666, c'est comme si c'est l'imperfection au maximum. Alors, ubwo rero ushobora gukomeza ukagera kuri 10 bivuga le commandement de Dieu. Undi mubare ukamuni uriya mubare tubonye wa 12. 12 c'est le peuple de Dieu. Donc, nous avons 12 tribus d'Israël, bakomoka kuri Yakobo. Nous avons 12 apôtres, bakomoka kuri Kiliziya ya Kristo, guteze kuri za 24 bumvise mu kanya nyine. Undi mubare ugarukamo ni 1000. 1000 bivuga icyo umuntu adashobora kubara na rimwe. Donc, ikintu un chiffre incalculable, ntabwo ushobora kuba. Muri ibi yavuze ngo ni 1000, c'est-à-dire que
tu ne peux pas compter ça. Alors niyo mpamvu bazakubwira ko umubare w'abacunguwe ari 144,000. ubwo rero nyine abazi imibare mukube muraza kubona icyo bisobanura. 12 fois 12 fois 1000, si byose? turacyari kujyana. 12 fois 12 ça fait combien? 144. Yes, c'est ça. hari abatakimenya calcul mentale kubera ibi byambo. 144 no fois 1000 ça fait 144,000. bakavuga ati ni umubare w'abacunguwe. no kuvuga mu yandi magambo abacunguwe nta muntu n'umwe ushobora kubabara ngo azabarangize. donc no umubare ariko bakomoka kuri 12 donc de l'Ancien Testament cyangwa de nos ancêtres batamenya Yesu ariko bagakunda Imana bagakubusaho na 12 bakomoka ku bamenye Kristo bakaba ari umubare udashobora kubarika bikaba 144,000. Ubingi bivuze nihuta kuko nagira nkumbishe iyo sense y'iyo 4 ko ari les 4 points cardinaux. Alors mu mateka ya Kiliziya rero iriya kimwe n'ibindi byose on interprète selon les dimensions. Mateka ya Kiliziya ibiremwa bine byakunze kugereranywa na les 4 évangélistes. Les 4 évangélistes, donc Matayo, Marco, Luka na Yohani. Noneho Yohani kubera ko c'est un évangile mystique, un évangile spirituel, bamugereranya n'iriya kagoma iguruka. Donc kagoma iguruka. Donc Yohani évangile ça nous amène dans les hauteurs, itujyana muri dimension donc de hauteur. Noneho bagafata ngira ngo Mariko Luka ni usa n'umuntu, ni ufite isura y'umuntu kuko c'est un historien wicaye agashakisha akandika ibintu yamaje kumeditaho rwose ku buryo bwumvikana. Noneho Matayo ni asa n'intare kubera ko Roriodoshida donc no muri Isirayeli. Rero Mariko rero bakagereranywa nyine n'igisigaye. Ni ukutubwira ngo biriya bikoko bine ntabwo twagombye kumva ko ari ibikoko dangereux, ntabwo twagombye kumva ko toute la création loue Dieu iyo turi muri adoration eucharistique. Ndumva nagerageje gusubiza. Ikindi kintu gikomeye kuri iryo jambo ni uvuga ngo ikintu gisa nka, donc semblable à, ntabwo ari intare comme intare. Niyo mpamvu muri Apocalypse kugira ngo yumve winjira mu kintu cya vision. Iyo babazaga abana babonekewe na Bikira Mariya ikibeho batese mwabonaga Bikira Mariya asa gute n'ibikituro ye, ati mbona sa, ariko adashobora kuvuga dimension nyakuri. Noneho bamaze gufatira ishusho ya Bikira Mariya iriya y'ikibeho bayereka Nataliya uriya nyine ubikibeho, aravuga tumva ati ntako mutagize ariko ndi kubona atari we. Donc ça semble mais ce n'est pas ça. Nibyo ntabwo ushobora kudekiriva la dimension du ciel. Yuko yabijuru baje batugana burya bagira ukuntu bicisha bugufi, ariko ntabwo ushobora kubidekiriva ukoresha amagambo y'abantu. Niyo mpamvu bavuga ngo asa nk'intare, asa nk'umuntu, donc ni forme, nicyo ngicyo. Uriya muri adoration nawe wagombye kugera ahantu udashobora kudekiriva ibyo ubona kandi mukumva ko hari icyo wabonye. Yego, niba hari ikindi kibazo rero. Patije ndafise ikibazo. Hari igihe uja muri adoration, jewe nja muri adoration nkagerageza kubikurikiza uko mwabivuze, iyo contemplation nkayigira mbonye hari bigomba kunsamaza nkabanza nkabitura, ariko bigashika igihe mvuga nti ubu rero Yezu ngira ndakumvirize ndagutega amatwi. Ariko haheze umwanya mutoyi ryatiro rikaza nkarigwanya nkavuga ntariko ibintu nishe araho bishika nkagenda ngataha ibyo bintu bitigeze binaza, ariko rimwe rishika kandi ntarushe
ntarushaho no muteze amatwi iryo tiro rikaguma riza hari aho numva ishavu rimfashe nkabwira ariko none gaye tuje ko ntaje gusinzira none ko mbona ariko ndapfisha umwanya ubusa ntahe ngiri kandi kuko nta nishapure mba ngomba gufata nta n'ikindi gitabo mba ngomba gufata atari ukumwumviza none iryo tiro umuntu ibyo bintu byitwa ngo ikiyo bigira gute mwakoze nibyo nababwiraga no mu ntangiriro ntabwo dusenga comme des anges mutagatifu Tereza w'umwana Yezu muri ikiza cy'abatagatifu nuko ibintu byose babirira essence spirituelle Tereza w'umwana Yezu ajya gushengera agasinzira noneho yasinzira mu ntangiriro nyine yagize agiye aba nkaho arajite nk'abandi benshi noneho yasinzira abuza kubibonera essence ati yamfete mbameze nk'akana gasinziririye mu biganza by'umubyeyi wako ati yo nsinziye nibwo Imana ishobora kunkora ahantu hose ishaka ati noneho ibitotsi bizajya biza nzajya mbireka kuko bizaba bisobanura ko Imana iri kunkora uko ishaka iri kunshanya uko ishaka nawe rero aho kuba nerve niki aho ushobora gusanga no muri izo nzozi ushobora gukorera aho ngaho aribwo Imana ishobora kukubwiriramo uzirikane ko abigishwa ku musozi wa Tabora ngo baguye mu bitotsi byinshi tujye tugerageza kumva ijambo ry'Imana turishyire mu buzima bwacu wagiye gushengerera kandi ntabwo utagize kugira ngo winjire mu ishengerera rwose none ugeze ahantu wenda uguye mu bitotsi bya bindi biremereye abigishwa ku musozi wa Tabora bagenda baguye mu bitotsi byinshi noneho batwikirwa n'igihu ni Roho Mutagatifu noneho kirangira cyamurutse nabo bongera gusubirana mu buzima bwabo le sommeil spirituel bira bitanye no repos dans l'esprit ça existe aussi nayo n'indi charisme abo Rwanda twazaganiraho butaha icyo nababwiraga nuko niba wagiye gushengerera no sois pas nerveux dimension yose Imana yagushyiramo wowe icyo wakoze ni c'est la présence urahari ndahari niba uhari rero irekurira Imana niba ifite ibintu iri bukore wenda aho ngaho mu gushengerera uwo mwanya uvuga uti ngiye kwera ngo Yezu ambwire wasanga ariho hari bukubwire nyine kubera ko wamuritse agakora icyo agomba gukora uri imbere y'Imana no sois pas agité donc wimerere nk'akana mu biganza by'umubyeyi bisigaye Imana ndabyikorera ndumva ari uko nagusubiza murakoze cyane murakoze nanje narinze akabazo padi yego nakabazo kuwa kambajije mugabo namwishuye ukwanje ko ndavyumva niwambarije cyane cagihe amasengero hose yari yugaye arambaza tuko turaraba televiziyo kuri televiziyo tugakurikiranira imisa kuri televiziyo canke kuri Zoom hama nagerageza kwikonsantra n'abana n'iki mugabo mukuru agaheza ambwira ngo mbega mwangu tuko turagira nibiki reka amuvuge n'umwana wanje ngo jewe ngo numva ngo ntari kadusenga televiziyo hanyuma rero nanjye ntandibaza none mbega adoration yoyo niyo misa tutegurira ko twarabira kuri Zoom canke kuri televiziyo ndenda kubwira icyo nobana naramwishu namubwiye nti byose biva ku kwemera wewe uri kurabikorana kuko hariho n'abakira bariko bumviriza iradiyo yonyene akurikira igisabisho kiri kuri televiziyo nkaje nko kuri radiyo Mariya hari umuntu yakiriyeho ingwara ariko yumviza ava mu Burundi aja mu Rwanda arakira ntibyenda mugahindu byose bivana n'ukwemera kwawe uko niba washira ukwemera ko ibyo bintu uri kuraraba ari byo umukama ari ngaho hagacu kandi umukama atwumva kandi ubona sinzi ko nanamubwira ibyo mugabo nagenda babaze mwebwe nk'abasaserdoti bacu umuntu cyo kuri umuntu yo kwishura gute eski adoration canke iyo misa turabira kuri Zoom itugirira akamaro nkako twoba turi mu misa cyangwa dushengereye Yezu nyine mu Karistia imbere ari kuri altare byo twaba tubigira imbere yuko ikibazo kirumvikana
kandi ni na byiza kuba ukibajije kuko bitwinjiza muri dimensiyo nyakuri y'icyo dukora iyo turimo dusenga. Ubundi l'idéal ni uko twaba turi muri communauté dusengera hamwe turi hamwe ko mu famille ko mu communauté, ariko iyi situation turimo gucamo iri kutwinjiza ahubwo muri la véritable communauté spirituelle mondiale. Rero nk'ubu niyicariye Ottawa ariko turi kumwe, nuvuga ngo ahubwo byagombye kutwumvisha uburyo Roho Mutagatifu akora. Roho Mutagatifu muri kino gihe yatweretse ko ari l'esprit nyine, kandi ko nta barriere, nta limite, nta kintu gishobora kumubuza gukora icyo agomba gukora, ngo nuko wenda hari ni limite politique, ni limite géographique, ni limite je ne sais pas quoi. Non, Roho Mutagatifu nyine akora nyine nka Yezu nyine amaze kuzuka akigaragaza mu bigishwa be, inzugi n'amadirishya bikinze, akongera akadisparesa, ariko abahari, ariko igihe abahaye uburyo bwo gushobora kubona ko ahari. Ubu rero ikintu wamushubije ni ikintu gikomeye cyane, kuvuga ko mu by'ukuri byose tubikora mu kwemera, kandi byose twene ko ukwemera gushoboza byose. Rero niyo tunavuga, urabona ko tujya guhaza ukavuga uti Nyagasani sinshobora kuguhabwa physiquement, ariko ngo ino umutima wanjye spirituellement. Ntangagiye ubwo témoignage y'umupadiri Austin Évêque, yari umusenyeri wari ufungiye mu Bushinwa, noneho bamubuza no gutura igitambo cya misa. Muri prison aho yari afungiye, misa yari ayifite mu mutwe, buri munsi agatura igitambo cya misa à travers les gestes, ariko adafite nyine comment dire les espèces, donc ntafite hostia, ntafite divayi, ntafite n'amazi yemwe, ariko we il faisait des gestes akumva ko yatuye igitambo cya misa. Noneho ikintu rero cyatangaje ni abantu benshi bakirijwe n'iyo misa no muri prison, ariko no hanze ya prison, kandi yarayituraga adafite les espèces mu biganza by'agomba gukoresha. Ijyana ubutwumvisha rero dimension spirituelle y'ukwemera kwacu, icyo wemera nicyo n'Imana iguha. Ngiye numva rwose umwana aramushubije neza cyane, ariko rero nyine urabyumva, umwana umenyereye la contact physique, nari kumwe n'abandi mu kiliziya, twari kumwe n'abandi bajene cyangwa twagendanaga, n'icyo naho turi imbere ya televiziyo, nese ibi ni ibiki? C'est ça, iyo dimension nyine ahubwo nyine igukura muri lo matériel, ikakuzana muri la véritable dimension spirituelle de la prière, et une dimension aussi communautaire de la prière, kuko même si physiquement on n'est pas ensemble, mais spirituellement nous sommes unis au monde entier. Ndumva rwose ahubwo wamushubije igisubizo kiricyo. Merci. Murakoze. Yego. Sinzi niba wari ufite akandi kabazo rero, ko ndagira ngo wenda mu minota nk'icumi dusoze inyigisho, ubundi mukomeze gahunda zindi. Kristo Yezu akuzwe. Iteka ryose. Nanjye mu gushengerera hari imyitozo bajyaga baduha ngo kugira ngo umuntu atarangara ngo yumva ukuntu impumeko ye, ngo ugategana amatwi n'uko umutima utera. Narabikoraga rimwe nkajya numva ubanzana igihe uriho wishengerera, kuma nkiyumviriza, wenda nkumva nta n'ikintu ndi gutekereza, nkumva ndumva nyine wa mutima uko utera, uko umwuka uza, hanyuma nkibaze se ubu Yezu twahuye ko namushengereye gute, nkataha mfite ikibazo ntabwo ubanza nishengereye. Aho mwahasobanurira. C'est ça, ni ikintu bita ngo la prière du pèlerin russe. La prière du pèlerin russe nko kuvuga izina rya Yezu au rythme de la respiration. Nuko ushobora kuvuga ngo Yezu. Donc kugeza ubwo bikwinjiza muri dimension spirituelle. Ariko iyo urumva ni isengesho rishobora gufasha bamwe, abandi ntiribafashe, kuko bishobora kuba ibintu mekanike nabyo, noneho ukabyinjiramo, ariko bigahinduka ibintu byo gusa nk'uri kuvuga Yezu cyangwa nk'uri gucunga ritime ya respiration.
ariko ntibigutware muri ya dimension spirituelle wifuzaga. Ni uburyo rero ni technique yo gukora ku buryo à travers la respiration izaza kugufasha, ariko kimwe n'ubundi buryo bwose ça c'est limite aussi. Limite ishoboka nuko ushobora ibyo bintu bya iyo technique ya respiration no muri za yoga barabikoresha, niyo dangerimo, no muri za reiki barabikoresha, ariko naho bakabikora objectif ari ukuvuga ngo découvre toi, umenye imbaraga zikurimo, umenye ukuntu ukomeye, noneho waho kwizera wenda ibyo hanze wizamure muri wowe. Donc ya dimension bavangugeza kuri nirvana, handi wumva nyine ngo wageze muri wowe ubwawe, c'est ça. Alors umukristo ntabwo asenga ari we wivumbura, ugasenga kugira ngo ahubwo yishyire muri Kristo. Alors niba yari ugiye gukora technique de respiration udafite iyo intention yo kwirekurira Kristo, nyine wa mugani wawe nyine titre trouve toi-même maître ne trouve pas Dieu. Navuze rero ni technique ariko ishobora kuba nziza cyangwa ikaba yateza ikibazo bitewe nuko wowe cyangwa ngewe niyumva muri umurimo wa adoration. Ngewe experience ya adoration wenda personnel umuntu yabaha nuko ngiye gushengerera naho nabandi ngenyine mpera ku ndirimbo y'Eucharistie. Namara kwiririmba iya magambo ndi kuririmba hari ukuntu anjyana rwose muri iyo dimension spirituelle. Nibwo ugomba no gushobora wiri nka wenyine ushobora no kucyamera byo ku murmurer les paroles ku buryo wumva nyine ko winjiye muri iyo dimension kuko ya adoration. Noneho ahakurikiraho iyo wamaze kwinjiramo hari ubwo ushobora guhita rwose utangira gutwarwa n'ubwiza bw'Imana, ibyiza Imana ikora, uko uhita wumva neza ninjiye muri iyo dimension yo hejuru. Ariko nubwo ushobora kujya kubirangiza ukumva noneho ugiye rose bitangiye kujya muri bya bitekerezo binyuranye, biro muri ya ndirimbo kongera byose ukabiha Yezu kugira ngo byose ashobore kubiyobora. Ahakurikiraho rero ujya muri dimension ya écoute. Donc tu es là, tu es disponible, c'est ça. Ntibivuga ko hatari buzi ibindi bigeragezo, iyo bije nawe byose ubyohereza kuri Kristo, ari ukugomba kuguma muri iyo dimension ya écoute. Mu bigaragara rwose noneho rero iyo ngiye gusoza ishengera ryanjye nibwo mfata akanya ko kwibuka n'abantu bose kuko nabwiye ko ishengera rigomba kutusa n'uzuvura l'amour à la charité fraternelle. La première charité burya mu buzima bw'umukristo ni ugusabira abandi, niyo charité ikomeye cyane ruta n'ibyo ushobora kubaha dukunda kubyibagirwa. Gusabira abandi ukabapresenta Yezu, noneho ngasoza nkoresha indirimbo cyane yambaza Bikira Mariya, nubundi nkarangiza. Ntabwo rero buri munsi bizaba uko mbyifuza kuko binajyana n'uburyo lo physique yanjye imeze. Le physique c'est pas les émotions, donc uburyo umeze uwo munsi, uburyo umeze muri iyo shengera, uburyo cyane cyane iyo ugiye kubikora compare devoir uvuga uti nzanshengera ku isaha iyi kandi buri gihe, ntabwo ushobora kuzagira même dimension. Ariko ntukagire ikibazo kuko hano wenda gura ko Imana itagushubije n'ibyo Imana iba yakumvise cyane bitewe n'uburyo nyine bagaragaye imbere yayo. Ndumva nagerageje gusubiza. Padre, mfite ikibazo nanjye nashaka kubaza. Uyu munsi nagiye mu misa, hanyuma hari umuntu mubikira wari wateguye hostia ashyira kuri altari nayonaga, hanyuma hazana na divayi kakantu kabigenewe. Yego. Padiri asoma misa, hanyuma tugeze igihe cyo kutura aza gusanga nta mazi ahari. Yabaye ikibazo, misa irahagarara. Noneho padiri yicira ijisho uwo mubikira, aragenda ajya kuzana amazi, nuko noneho ahereza padiri, ariko misa yahagaze. Ko ubundi tumenyereye, njya mbona n'ubundi bashyiramo ni koko ko Yezu aba mu Karistia, mu hostia, akaba kandi no muri divayi byose biza guhinduka amaraso n'umubiri. Ayo mazi ntayo rubanza cyahagaritse misa.
amazi ahagarika misa kubera ko buriya amazi mu gitambo cya misa ni twebwe asemboriza mu ruhande rumwe asemboriza amaraso n'amazi byavuye mu rubavu rwa Yezu igihe yapfiraga ku musaraba, ariko mu rundi ruhande asemboriza twebwe nkuko iyo tubivuga buriya ngo comme c'est au sommet lovin puissionner tenir la divinité de celui qui a pris notre humanité. Buriya iyo uverisamo amazi nayo magambo padiri avuga comme c'est au sommet lovin pour le sacrement de l'alliance puissionner tenir la divinité de celui qui a pris notre humanité. En fait nous voyons ngo mu gitambo cy'Eucharistia ari amazi asemboriza twebwe twivanze niba nakoresha iyo jambo na Kristo uri kwitangaho igitambo. Alors niyo mpamvu rero mu misa nyine hagomba ko muri matière du sacrement de la messe harimo mugati, harimo divayi, hari nayo mazi uko bigaragara ku musaraba nuko natwe duhuriramo nawe nicyo nyine bisemboriza. Murakoze cyane. Murakoze. Mwari ikindi kibazo cya nyuma wenda tugasoza byaba bihagije. Mumbabarire gato nsubire mbaza kandi kabazo gatoya. Nagira mbaze ingene mumbabarire ndakunda kubaza ibibazo bijanye na kiliziya kugira asobanukirwe neza. Hajya dushira Yezu mu Eucharistia turiko turamushengerera ni ostensoir. Muri ostensoir yego. Ostensoir. Ko Yezu tumuzi yari umuntu yaraciye bugufi mukene mugaje nkabona muri ostensoir ari Yezu umutunzi. Babidesize gute, bavyumviriye gute? Murakoze. Yewe buriya rero nibyo navugaga mu kanya, urabona Yezu nyine yiyereka abigishwa ku musozi wa Tabor bakabona mu ikuzo rye uko ari bose bakihonda hasi. Ni nabyo twavuze muri Philippiens 2:11 aho bavuga ngo nicyatumye Imana yaramuhaye izina risumbya amazina yose. Donc Imana yamuhaye icyubahiro kirenze amazina yose, ati ku buryo mu ijuru no ku isi tuje n'udwafureshire. Donc abantu bose bagomba gupfukama imbere ya Majesita cyangwa uko bavuga mu Kilatini cyangwa imbere y'ikuzo rya Kristo. Alors Yezu Kristo rero ni nayo mpamvu buriya asa nk'utuvanga, yabaye muri iyi si imyaka 30 aparama ari umuntu nk'abandi bose, ariko muri ubwo umuntu bwe bugaragara hahishe nk'ubumana bwe. Amaze kugaragaza ikuzo rye abigishwa bakabona uko ari, niko bahise bavuga bati no burya wa wundi tubana ntabwo ari bwo, ntapfiye no kumusaraba ibindi kuko ijuru muzi ukuntu byagenze ahantu hose hacura icurabundi n'ibiki byose, azukana ikuzo rye. Rero muri uwo murongo rero Yezu ntidushobora kumuha ikuzo ku buryo bukwiye nk'abantu. Ibyo abantu dushobora gukora iyo umaze kumva Kristo agaciro ke, nta kintu na kimwe ushobora ibintu byose ushaka byose wabimusubiza kuko none byose bikomokaho. Alors biriya ikitabashwa dukora muri procession, ostensoir dukoresha, imyambaro ya liturujia, buriya ariya makanzu y'abapadiri yose bihenda kubi. No, byose mu buryo bwo kugerageza guha Imana ikuzo. Bireza guha Imana ikuzo. Niga muri Grand Seminaire mu Nyakibanda twari dufite umupadiri watwigishaga Musenyeri mu Bubiligi, Imana imuhe amahoro, n'umwigisha yitabye Imana. Noneho akatubwira ati reka mbabwire, yatwishaga droit canon amategeko ya Kiliziya, akatubwira ati reka mbabwire hari ibintu biri mugomba kwitondera mu buzima bwanyu nk'abapadiri. Icya mbere ni ukumenya ko uko wakwitwara kose tu représente le Christ. Rero umupadiri ntabwo azambara nabi kuko iyo wambaye nabi ni Kristo uri gusuzuguza, kuko ntawambara nabi kugira ngo wambara neza atari ugamije kwigira neza, ugamije gushimisha abandi. Ati icyo ni icya mbere yatindagaho cyane, atubwira ati
icyo uzakora cyo ndi kubikorera Kristo nta na kimwe gishobora gutuma usuzugura roko donc umubiri wawe kuko ni ingoro ya Roho Mutagatifu hari gishobora gutuma noneho witwara nabi ngo no Kristo akwiye sa dignité kandi nawe tiwera pour représenter cyakebera katubwira ati bo cyo ni wenda ni ikintu important kubundi byo bati gukererwa rorotare no gusuzugura abandi ntabwo burya ari wowe wisuzuguye ati iyo rendez-vous iri wayahanye n'Imana ku isaha mwavuganye ibiyo ngiyo ariko niwe wayahaye n'abandi ku isaha mwavuganye na ibiyo ngiyo kuko ni icyubahiro cy'Imana n'icyubahiro cy'abandi sesa ibyo byose rero bisa nk'ibigaragaza kuzo n'icyubahiro cyangwa se ubukire n'iki en fait ni c'est la dignité de notre Dieu berekana uburyo Imana yacu ntabwo dushobora kubona ukuntu tuyicyubahiro kuko birarenze ariko turagerageza noneho bikaba wenda bya bisa nk'ibisobanura ko icyubahiro tumuhaye extérieur gishushanya nicyo dufite mu mutima wacu niko byagombye kumera malheureusement ce n'est pas toujours le cas ariko nibura ukavuga uti no Imana ngi kwicyubahiro hari dignité igomba kugira mu buzima bwanjye niyo mpamvu ngomba kuyigaragaza gutyo nk'Imana nyine yanjye nyine yibashye erega uzarebe umwami Dawudi atekereza kubaka ingoro y'Imana yaravuga ati iyi Mana yaduhaye igihugu ikatugeza ahantu hameze gutya na gutya ntigomba gutura mu ihema sesa kugeza kuri uwo muntu utabafata Yerusalemu kuva mu gihe cya Musa kugeza afata Yerusalemu ubwo turi kubara imyaka igera kuri 250 c'est ça donc 1250 Exode Mila Dawudi afata Yerusalemu 250 alors Dawudi aravuga ati no Imana ntigomba gutura mu ihema tugomba kwishakira ingoro kandi ikaba nziza kurusha izindi zose kubera ko ari Imana yacu kandi yadukoreye ibitangaza alors Dawudi agena kubaka ingoro y'Imana ashaka turo materiel agiye gutangira kuyubaka Imana yohereza umuhanuzi Natani tugenda ubwire Dawudi ko sinifuza ko anyubakira ingoro kubera ko ibiganza byuzuye amaraso yakoze intambara nyinshi icyakora lo materiel kira rassemble n'umwana we Salomo uzayinyubakira kuko we nibura aracyafite ibiganza bizima nubwo nawe nyuma yaje kuba ikindi kintu ariko kare mu kigeze igihe nuko byari imeze bako iyo ngoro y'Imana Dawudi agiye kubaka no kuvuga ngo niba yarabati ngentuye mu mazu y'imihemba Imana ngikamu mu ihema ati ntabwo bishoboka nuko rero alors icyo cyubahiro duha Imana icyubahiro duha Imana icyubahiro duha ingoro z'Imana niho gushaka kwerekana ko Imana yacu isumbye kure tuske no pouvoir imaginer comme louange comme gloire comme puissance yangu ni cyo navuga murakoze alors ndagira ngo mbasezereho ngewe uko hani wacu ngo bimaze kuba 4:45 mbashimira cyane uyu mwanya tumaranye basaba ko najye yine mwansabira kugira ngo wa mugani icyo cyubahiro cya Kristo cyubahiro cy'Imana nanjye nkigaragaza no mu buzima bwanjye bwa buri munsi rero ngo mbasabire umugisha wa Nyagasani noneho mukomeze gahunda uko mwayiteguye Dawe uri mu ijuru izina ryawe niryubahwe ingoma yawe yogere hose konsi bikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura duhe none utware ibicumuro byacu uko natwe twari abaducumuyeho tuterane mu bitwoshya nakudukiza icyago amen Nyagasani Yezu nabane namwe nawe kandi muhorane ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen